umukuri wa mukoze cyane hari kibazo nta kibazo n'ukuri basubira tujyane so ndimo ndibaza izi numero nkomeze nzigeze kuri polisi undi mutima wundi ukambwira ariko se niri bafande nitwa Fisto ni njye mwari mwavuganye ngo muze mbahe ya numero yamagaye Peter bwa nyuma Uko rero urece muze nikubwira ko yari yahuye muri musore ufite ubutumwa bwawe harimo na za nimero zahamagaye Peter bwa nyuma Tesho yari yagize igitekerezo abona ko bimucanze aravuga ati ibintu by'urubanza nabigiyemo inshuro nyinshi no kubyirukamo wenyine atazi iby'amategeko ndamushimira ko yanagize igitekerezo cyo kwitabaza abanyamategeko kugira ngo tumufashe mu bijyanye n'amategeko ni muri urwo rwego rero yari yanyeretse nimero z'umuntu wahamagaye Peter bwa nyuma arambwira ati izi nimero tuzijyanye kuri polisi tukazibahereza kuko n'ubundi nibo zari zigenewe batubwira impamvu bari bazikeneye n'uko naho ikirego kigeze rero ni muri urwo rwego namufashije kugira ngo izo nimero tuzizane hanyuma nanakubaze icyo izo nimero ushaka kuzikoresha Okay, impamvu izo nimero zishakaga ni kubera akazi kanjye bitewe n'ikirego nandi gukurikirana nk'uko rero Rico yabyumvije ntibimutungure ni uko icyo kirego yari akirimo kirimo abapasipoti n'abasikoti biza kurangira Rico ugiye mu rukiko aratsinda ariko nyuma yaho haza kuzamo ikibazo cy'uriya mwana w'umuhungu Peter wapfuye ubwo rero kwa kuno mu rubanza rwawo hanundi yari mu bintu bidasobanutse byatumye tubyinjiramo dutangira iperereza kugira ngo tumenye ubundi byagenze gute niba mbona nshakaga rero niba musifite mwazima uko se twazi guhereza tukabwirwa n'iki tugiye kuzikoresha ngiye rwose narabivuze ibintu birimo ibintu by'amanyanga rwose nta n'ubwo namenye n'izo nomero ikintu zigiye gukora ndetse nk'uko ubizi urubanza rwawe rwarangiye neza si byo ariko haje hahita haza n'ibintu bya Peter kandi Peter urabizi ko mwe muri mu kirego kimwe kuri ibya Peter yewe nanjye narabitekereje hari arimo amanyanga ntabwo byagaragaye neza ngo tumenye neza ikintu cyamwishe ni natwe twakoze iperereza ryacu tubona ko harimo ikibazo rero tugize amahirwe haje uza kuzura ikibazo ikirego cyiwe bituma tukinjiramo neza nabwo nagiye ndaba mu madosiye kuko mbona ko harimo amanyanga mbona ko harimo ibintu byinshi bidasobanutse yego reka ziguhereze ukuntu ubikurikirane neza rwose baramukoze cyane Niki se kutangara natubwiye ubonye iki eh
ariko namaso nyitereba neza. Uziko in the middle of Scott. Nabigamba tunaruka. Nari mbizi neza ko ibintu nk'ibi by'amanyanga bidashobora kubura muri aho byanga. Niwe. Ni Scott yaramwishe rwose. Yaramwishe. Niwe. Ya. Kutubonyana dore rero. Tugiye kubona uburyo zitukira mama. Turakurikirana iki se kandi uwo mwishe yagaragaye yaramwishe niwe ntago wabishingiraho bivuga kubera ko so wenda tubonye uko twabikurikirana neza dufite nawe dushingira ako nanogo ajya kubimwemeza ariko afande Ronaldo buriya wenda namwe mufite uko mukora akazi kanyu ariko nkatwe ku bintu bijyanye n'amategeko kuba ushobora kuvuga ko iyo nimero yahamagaye ifite abantu mapfa mu mategeko ntabwo bashobora gushingirwaho bavuga ko kuko ari we wamwishe kuko ntabwo kuvuga ko wahamagaye umuntu bivuze ko wamwishe nawe ushobora kwisobanura Scott akavuga ati ngewe namuhamagaye tuvuganye iby'akazi kuko ntabwo abantu bose baguhamagara ukagira ikibazo ari bo baba babikoze njyewe ndumva ahubwo mfite igitekerezo cy'ubundi buryo dushobora gushakishamo amakuru y'umuntu wishe Peter rero niba koko Scott ari we uri kugarukwaho cyane muri iki kibazo bigaragara ko ashobora kuba ari we wamwishe ngewe mfite igitekerezo cy'uburyo dushobora gukora tugashakisha koko byimbitse koko niba ari Scott wabikoze bitse sawa makuru mama gera kunje amaze hano none kunje ame na mutumye wo mutumye hehe wo mutumye ryari na mutunya nyabugogo wamushakaga ndamushaka cyane ahubwo ako ubundi kira kigurye na telefone kigira nayagira seribite ndangira hano nyabugogo mutumye hariho ngewe ngi kumureba Nese kuri gushaka kunjame cyane habaye iki? Ndaza kukubwira impamvu mushaka. Ariko ubundi kabiri kangahe umutuma nakomanga kuri ujye gufungura gate hari. He?
nyine ndagufunguriye kuko namutumye nyabugogo kandi ni kure ntagaragara. Ntabwo ugomba kujya gufungura hari imodoka umeze gutya. Ndangira hano njye kumwizanira. Akose sheri. No, mbwira hano njye kumwizanira kunjana. Nge ntago mbyumva ikintu natumye umuntu ukabudashora no kumutegereza. None se yakoze iki? Ndaza kugusobanurira ariko kunjana ndamushaka cyane. Ahantu umutumye nyabugogo urahazi wowe. Handangire njye kumureba. Sibyo. Nanamuzane mwihutishe hano urakomeza gume hano wenyine. Ako sheri, ibintu byanjye ndabirambiwe. Ni gute ushobora kumfata nkaho ntari umugore muri uru rugo, ubukumbwira ikintu ushakira kunjame umuntu ndi kukubwira ngo namutumye kwa mushaka gurutyo birakunanira. Ariko se nakubwiye ko ntari bubikubwire. Ubutegereza umbwire hano kunjama ari niwe nshaka, ibindi ndaza kwigusobanura nyuma. Ibyo ntibyumvikana. Nese nshara gutuza gurutyo uri kwitwara gurutyo. Nawe utangiye kumvanga mu mutwe. Ubundi yavuye hano sangare. Guhera ubu ngubu uyu munsi kunje amageze hano uhita umuha telefone cyo tuvugana kuri telefone. Sinzi baba badafite telefone ukamutuma gutya akagenda mu muhanda. Reka nsubire ku kazi kunje amenagira hano uhita umumagara. Kandi ubikore gutyo mbigusabye. Nyingurira hano nigendere. Ntabwo cyangwa byihorerenze nifungurire. Bireke nifungurire. Ariko byumve nagira hano uhita umbwira. Nizere ko wanyumvise. Rero nk'uko nabibwiraga uburyo bushoboka njyewe natekerezaga nubwo gufata utuntu dufata amajwi tugashyira mu modoka ya Scott. Dukura amajwi? Mba basore gatoya mubabarire hari umuntu nawe ngiye kubonana nawe. Muvugishe gatoya murambwira. Sibyo? Basore dukura amajwi? Cyane. Buriya rero njyewe impamvu nari nakuraporoje ko twadushyira mu modoka. Buriya abagabo akenshi business zabo zipangira mu modoka. Kuko ntabwo twafata inisiyative yo kudushyira mu rugo ntabwo byaba byemewe kuko hazamo n'amajwi ya famiye n'iki ibindi bintu tudakeneye kumva. Niyo mpamvu numva sekirite ihagije ariyo mu modoka kuko niho twashobora kumva ayo majwi nta bindi bintu byivanze. Ariko njyewe nawe urabizi neza ko gufata umuntu amajwi bitemewe. Nkunze ko wambwiye ko uri umunyamategeko. Urabizi neza ko gutega umuntu cyangwa kumfata amajwi muri leta bitemewe. Ndabizi ko bitemewe ariko urabizi ko bibaye ngombwa bisaba uburenganzira. Kandi nawe nk'umupolisi uri gukurikirana kino kirego ufite uburenganzira bwo kubisaba kubera ko wenda hari aho bikenewe mu gukurikirana ikirego. Hanyuma twabona icyo gipapuro babitwemerera tukabona kubikora. Kuko nta bundi buryo dushobora kubonamo amakuru yimbitse ya rurafatirira mwaka. Kandi mu gihe dukeka ko ari Scott wabikoze numva ari uburyo tugomba gukoresha. Ndabyumva. Nange ngiye gukoresha uko nshoboye kose kugira ngo bijye mu tuyo ko kino kirego cyakihuta kikarangira. Sibyo? Ubwo ningira amakuru menya cyangwa se nimbisaba bigakunda nzagutelefona aho umenyeshe. Urakoze cyane. Thank you.
Aya marido yanyu nayo kwinjiramo mbona ari urugamba umeze ute ma ikari mama ayiwe urananiwe nyabuye wihaguruka komera komera amakuru yawe se mama ma nakomeze noneho ko mbona ntazi ukuntu umeze nta mahoro wabaye iki mama abo noneho byanshanze watangiye kumva imigendo se ugiye kubyara hoya kawumbwira wagize ikihe kibazo mama siko atavuye hano yego ariko aranshanze noneho nabera n'ubwa mbere mbonye siko atameze kuriya sinzi ngo niki kintu abaye ameze nk'umuntu wagira ngo ari mu muriro urimo uramutwika Scott gahore kandi noneho mama ibingibi byo nta gitekerezo na kimwe mbifiteho Scott araje ambaza kunjame ngo kunjame ari he ariko nyine ukabona afite ikibazo sinzi namubaza se kunjame kuri kumumbaza gutya uba ni iki kibazo ngo nta kibazo nati nabashije kumbwira ariko ukuntu ameze mama ngo iki none se ubundi Scott ko iyo yagiraga ikibazo yabaga yambwiye yihutiraga kumbwira ahubwo nawe utaranabimenya ni iki kibazo Scott yagize cyatumumera gutyo none se ntabwo mwicaje ngo umubaze muganirize umubaze cyabimuteye niki kimutera kuba ameze gutyo nta kintu yashatse kumbwira mbwiye ko nta kibazo ariko nge nabo n'uburyo arimo arambaza mukunjame kabona ntabwo bisanzwe nareba ukuntu ameze noneho nkumva ahubwo nanjye ari kubinyanduza nkumva ngize ubwoba sinzi pe noneho kuri inshuro biranshanze yari ikibazo yagize mu kazi se ako se yareka kubikubwira ari iby'akazi mu kazi se bigahurira he na kunjame ntese kunjame kunjame wo kunjame ubundi ko ntamubonye ku irembo ari hehe ntabwo agikora hano naye namutumye nanjye ariko sinzi umve ngo kuva namutumye hashize amasaha n'amasaha nagaragaruka yampaye si ibintu turamenya ari ibikira ako ntacyo burandaza kumuhamagara Scott mu kanya ndahita muhamagara mubaze ikibazo yaba afite unyemerere mubaze kuko ntabwo nakumva umwana wanjye ameze gutyo ngo nanjye ntereriyo hanyuma se umeze utawe mu buzima busanzwe akabebe karameze gute erega buriye ugeze mu mezi urakuriwe isaha nisamba numva ntegereje telefone ko yampamagara umbwira ko ugiye kubyara dore nciye aha ngaha ndavuga ntereka nze nkunyureho nkubaze uko uhumeka ubimeze neza umwana aronka neza nta kibazo umwana aronka neza ariko no mu buzima busanzwe maze kunanirwa masingisinzira mama nta bitotsi nyabona pe birumvikana imana ningira induhure yo uwo muriro uraza kumera neza mu minsi iri imbere nubyara se uzagira ngo uwo muruho wose uzaba ukiwibuka ufite agahinja gutya mu ntoki ukareba ukabyinirira ukagira gute ntabwo uzaba ubyumva kereka rero ngende nanyu uzakukureba nyemerera ngende ubwo mu kanya ndahita mpamagara Scott mubaze ikibazo afite nta kibazo mama nukuri mumbarize wenda warakubwira kandi ntukomeze guhangayika guhangayika ni bibi menya ko bigira ikibazo ingaruka ku mwana ndagerageza nubwo bijya bingora iyo mbonye umugabo wanjye ameze nabi nyine ndamera neza oya ujye ubyikuramo ngaho rero ugira umunsi mwiza ubwo turi kumwe Scott ndaza kumuhamagara mubaze ikibazo yagize urakoze cyane ubwo ni nkimenya nane ndakikubwira ko arimo kubiguhisha se ubye nibaza ko ntacyo yampisha ni ukuri hari wowe warakubwira yego usigara amahoro nawe ugenda amahoro
Nawe ukwereza uba narindiho ndumva ubuzima bugarutse none uko biri noneho se ko mba ndabona n'ubu ngo umeze neza wambwira nyine cyagiye nabona uri kumbwira ntazi ni kumbwira bidasobanutse ese ubundi witwa nde nitwa Kobe ko Kobe Kobe nese nta kintu kimwe wibuka nyine ayisawe icyo ari cyo cyose tu ubwenda nka basaza nka bashiki bawe oya hari ibyo nibuka harimo ibyo nibuka urabona ikintu cya mbere nibuka nuko nisanze nyine mu ishyamba ndimo ndazamuka muri uriya muhanda uhinguka hari abankuye niho hantu nyine ibintu nibuka niho bitangirira nibuka ko nazamutse njyenyine nkazamuka noneho nkagenda nkagera muri uriya muhanda hariya uriya wasanze maze kuruha nyine tubati mbe nicaye nduhuke none wari uturutse mu ishyamba nta nubwo ari mu muhanda byibura mvuge mbese abantu bakunda kwibagirwa cyane nyine nka gutyo kwibagirwa ku buryo utakwibuka n'ikintu kimwe cyahise n'abantu baba bakoze impanuka nyine wenda bakugonze nta kintu kimwe uri kumva wowe cyamacyo ko nta n'ahantu uze mfite igisebe nk'utanu nanduye ariko nta handi hantu mfite igisebe nyine nta kintu na kimwe ngiye ikintu cya mbere nibuka kiri mu mutwe wanjye kiri kure naho ngaho nahagurukiye nyine muri ka mu gashyamba nkahita nzamuka nagera mo hariya haruguru nkareba noneho ikaritsi yanyu n'ubwa mbere nyibonye sinzi ngo ndihe pe nakubeshye n'ubwa mbere nyibonye ariko impanuka yo namanuka aya urumva namanuka nakoze gusa nyine sitori yawe irasekeje tu gusa njye wenda ikintu nagufasha n'ubu ndabona utaramera neza mu mutwe pe nibwo navuga ndabona nyine wavana ukavuga ngo ugiye he nta ntiwanyu ntuhibuka nta n'abavandimwe wibuka ntake njye ikintu wenda ndi kumva nagufasha wenda ni uko waba ugumye hano deni wazamara kumva umeze neza hari nk'ikintu utangiye kwibuka cyangwa se watangira ubundi buzima ukabona ukagenda hari n'ubwo waba uri kintu cyo kwambara ntanaguza n'ikintu kaguhinduye ni ukuri waba umfashije pe kuko nanjye ubu ngubu nakubeshye meze nk'umwana w'uruhinja ikivuga ikintu ndi kwibuka ni uguturuka mu ishyamba kugera hano iwawe muhe ariko wenda sinzi nanjye ndi kugerageza nyine ngiye kugerageza nicare ntuze nta kintu na kimwe ndi gukora ntekereze neza nubwo ko hari ikintu kindi nibuka nahita mubwira nanjye buriya nibaza agahantu ngiye kujya nyine ariko kuba mwinyemereye kuba ngumye kuko imana ibavugisha huyereka uburyo ugaragaramo ntabwo ushaka ntabwo ugaragara nyine nk'umuntu wari ubayeho nabi wenda nubwo wibagiwe ushaka ntacyo utwaye kabuza wakoze wafata icyumba kimwe hariya nyine ukazajya urabamo nuko ubuzima bwawe bukomeje Scotty. Pasco. Uraho neza. Pasco. Karaho. Uraho. Kuzina komera meze neza. Komera. Ndakubona disi. Turaho. Uzi ko neza neza umaze kumenyera. Umuntu amenyera nyine ngo akabikamenyerwa nka keza. Ariko mu Rwanda rw'iwacu hano turashima Imana. Ni ukuri pe Imana ishimwe ndabona rwose. Udasa nabi. Amina. Turakaraba ubundi mu gihe cya mbere narakarabaga amazi ntamfate. Ni ukuri. Nakwisigana twatubutanzaniye nabwo tukanga gufata bikanga n'ubu rero ariko buke buke umuntu agenda amenyera mwese mumeze mute shaturaho ni ukuri pe usibye nyine ko nanjye naramenyereye ni nk'ayo yose
nawe urabize ko ibyabanje kungora ari irungu ariko umaze kwiyakira no gukomera ukuri ndukomeranye kwa Scotty sha kwa Scotty baraho bari hafi kuduha kuzukuru keza arakuriwe rwose pe mu minsi mike uzumva tukubwenga kuzukuru kavutse tunakaza nawe ndakanagusure niba byemewe nuko yewe turaho nuko nuko umaze kumenyera pe ndamenyereye nanjye mu minsi mike bashaka kumpa ubuyobozi ariko ibintu biba mu iki gihugu cyacu baravuguha ubuyobozi ubuyobozi ngo haraba abisibo haraba imidugudu wasanga mugera n'imidugudu umva nawe harimo na sekita harimo n'uturere ni ukuri kw'imana nta mugani ni mu gihugu cy'u Rwanda cyanyu dakindi ni mu kindi gihugu ni ukuri si no mu Rwanda ushobora kuba ari nko muri Hazakoti cyangwa muri za Kiva oya ni mu gace k'u Rwanda nyine kacu handi umva byacitse ubwo rero papa Scotty hari amakuru ndimo kumva hanze aha ukomeze witware neza hari igihe nawe wazababarirwe reka ugasohoka ni ukuri witware neza ukomeze wowe witware neza gusa kumva abantu ashaka no kuguha ubuyobozi urumva ko nyine ufite discipline mu bazahabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu nawe ushobora gusohokamo ubwo wari ubizi ko iyo gahunda ihari cyangwa ntabwo ubyumva mama siko nta kidashoboka ibintu byose birashoboka ariko impungenge mfite nuko hari n'abantu b'igihe kinini kuko ntari abantu b'igihe kinini byose biba ariko uzi n'isengesho ukuntu rikora erega reka nkubwize ukuri papa siko iyo umuntu ubundi mbere na mbere usibye no kubabarirwa n'umuntu waremwe n'imana iyo wemeye icyaha n'imbere y'imana usibye n'imbere y'umuntu cyangwa n'ubuyobozi iyo wemeye icyaha ukagisabira imbabazi nyine ugahanwa n'ukuri ko imana burya byose birashoboka buri ikibi ni ukwinangira ugahakana icyaha kandi waragikoze ariko iyo ukemera ukemera no guhanwa byanga bikunda imana nayo bibona ko uri umuntu mwiza nayo ikakugirira neza ikagucira inzira wajya kubona ukabona umunsi umwe ndakubonye ugarutse mu rugo ndongeye ndakubonye umugabo mwiza karamu mandi kubona imana nanjye ukuntu naje meze hano ntabwo nari nzi ko nshobora kumenyera ukuri ntabwo nari nzi ko nshobora kuryama ngasinzira sinari nzi ko nshobora simbizi ntabwo byari bihe cyakora hano ni kabisa ni baragorora oya nibyo kabisa turabagorora kandi turagorora beza yego turimo nyine tukagororeka ukuri niko bimeze ko nta kintu wabigenza guteze oya ndabibona gusa nyine kwa kuni ni bwa burenganzira mu nta abagura bwo gutembera no gukora ikindi banda yumva yifuza ariko nyine icyo bita kuba umufungo kuba umugororwa nyine ugomba kugendera munsi y'amategeko ni nako bimeze gusa ndashimira abayobozi bacu simvuga abafungwa bagenzi banjye tavuga abadushinzwe bari abacungagereza bacu ubona ko nyine no kugira ubu ubona ibyo tugenderaho byinshi nibyo baduha kandi ubona badutwara neza cyane erega reka nkubwire muri iki gihugu cyacu tujye dushimira ubuyobozi bwacyo n'umugisha twahawe uzi impamvu abandi bagororwa bahandi hantu mu bindi bihugu memu n'ibiduturanye umuntu arinjira akamera nk'umusazi agasohoka amasa nabi ariko reba ndabona urasa neza turamfataga ni ukuri ndabona usa neza pe ni ukuri ibi rero tujye tubishimira imana ko yaduhaye igihugu cyiza emera rero ukomeze utegereze ntiwamenya gahunda y'imana ushobora kubabarirwa cyangwa ntunababarirwe byose birashoboka kuko abarimo bose siko bazasohoka injira sebuze wajya uhora uryamye bangerageza rega kuguma ahantu hamwe kugira ngo ndebe ko nakibuka ikintu na kimwe basi nabuze kuba utazi orujini yawe utazi umuntu arakubaza ngo ukomokaho ugahabura aba ari ikibazo ndabyumvireka uba ushaka kugira ngo wenda wibuke ngo urebe ko hari ikintu wakwibuka mu hahise hawe ariko
ntabwo ari byiza kuryama cyane. Uzi ko nijoro waraye ushikagurika uvuga ibintu bitajyanye. Yesu, nyengembwe se umuntu yabaye iki? Nuko natinye kuza kuvugisha nijoro, gusa waravuga ibintu ukumva ntibyerekeranye. Ibyo byari byananshanze. Nibaze mumbabarire niba naraye mbasakurira. Ngo ya, it's okay, ntabwo wadusakurije. Gusa ahubwo njye naraye nkuhangayikiye. Ndavuga se urabona uraza ukigunga hano mu buriri, ntuba ushaka kuza muri salo abandi bari. Aza kubikosora nyine. Basi bya. Kirya n'imbuto, narye n'ibiryo kugira ngo urebe ko byibura ubwenge bwagaruka nyine ukibuka. Ko sinzi Imana nzashima nindamuka nibutse ikintu na kimwe. Ya bizaza gake gake tu. Ko sinkumbaza ko bagatumye. Nta kibazo. Ikigizu cyose kibamo wenyine. Eh, oya. Hano mu bana na mama nuko nyine yagiye isafari. Ariko azagaruka mu minsi iri imbere. Ntabwo akunda kugenda, ntabwo akunze kuba ari hano buri gihe. Nibaze naza agahita anyiruka nsushamari mfashe nibuke vuba pe azaza asanga. Agahita akirukana wewe, ntabwo yakwirukana. Si ko mama anaje agasanga n'igikorwa nyine mba narakoze cyo kuzamucumbikira. Ahubwo azanshimira cyane, ahubwo mama we yanagufata neza no kurusha uko njye mufata. Ya, sha mama ni umuntu mwiza. Ni umuntu nyine sha wita ku bantu gusa nyine nawe mukuru uri kuvuga. Nira nubwo umeze neza. Sinkubiye icyo ukora mana yanjye. Mana uzamfashe azaze naributse cyangwa aza nyine nahita nyirukana nkaho sinzana nacyo. What? Ni ukuri nta kintu yagutwara. Pe. Promise. I promise. Ni ukuri pe. Mama wanjye ni umuntu mwiza. Nta kintu yakora cyababaza umuntu uwo ari we wese. Uretse nawe uwo ari we wese. Noneho umuntu uhuye n'ikibazo nk'iki cyawe. Ni ukuri nta kintu kibi yagukorera. Nyizera kandi njye nubwo yagerageza kubikora. Ko njye nzano nagukuye. Kandi ndakuzi neza ntago byatuma njye ntago yabikora. Wende yabikora ku bwanjye ukaba hano ku bwanjye tu. Kubera ko arankunda. Basi bakoze. Cyakora umuntu mwiza. Ikintu ufata no kumenekere. Nta nubwo ishema ni si wowe. Ibyo uzabitegeza ko nkutamika buri gihe. Nawe nigeze umwana. Ntuzane n'icyayi si byo? Nke nta kibazo. Yes, baby, it is. It is. Ariko se ubundi Sheri nawe cururuka ubundi kuri gushaka kunjana cyane niki kijya mbere hagati yawe nawe hari icyuma cy'imodoka nabuze kandi nta wundi muntu aba gikuyemo usibye kunjana uzi ko imodoka yari inyishe ndi mu muhanda kubera icyo cyuma cyonyine Sheri uriya musaza n'umuturage pe ariko ntago yagera ku rwego rwo kwiba icyuma ntago yashobora kwiba ahubwo wenda ushaka gusanga ari nk'ahantu yakirambitse
nyine ukaba utarakibona ariko ntago yakwiba cururuka rwose ibyo byihorira abantu b'iyi minsi bo ntago byubareka ntago abamenye ahubwo umva nkubwire ndagiye nona nagira hano uhitumagara kuri telefone ariko rwose cheri tuza kunjame ntago ari umuntu wakiba icyuma cy'imodoka ibaze kunjame utazi na teremunsi kwijyama icyayi agashyiramo isosi ubu numva kunjame yamenye icyuma cy'imodoka koko wowe ashaka kuba yagikuyemo akajya nko kucyoza atazi ibyo ari byo akagitereka nk'ahantu cururuka wumva utuje icyuma cy'imodoka uraza kukibona sheri abantu b'iyi minsi bihorere sibyo kuvuga ngo ntago yakwiba ntago yagira gute ibyo ntago wabimenya ahubwo umva nkubwire ikintu kimwe ndagiye nagira hano akigira hano uhita umpamagara kuri telefone ubona akinjira nta kindi kintu arakora uhita umpamagara ibindi aza kubyikorera sibyo yego ndaguhamagara ariko sheri kunjame ntago yakwiba rwose oya zawe Bebe, uziko wambiraga ngo uje kundeba nanone numva ntago niko byumva numva kutari bugaruke kuza kundeba ya ariko nishimye kongera kukubona bigaragara ngo nzi ikintu wambaye mbaga nkukumbeshya n'ibindi iki kise ndaguhaye iki sinakumbura cyane ni urukundo gusa nta kindi nta kindi kintu naguhaye kirenze uburyo nasinzira nakubona nkumva ntameze neza of course ugomba nyine kubura amahoro paka umbonye gusa ndumva nishimye rero ntabwo nari meze neza mu kanya kashize ariko iyo nkubonye ubu ngubu ibintu byose aba ari amahoro ntabwo buriya nuko utari ubizi uje burya nari ngiye no kuguha amagambo nkubaze bimeze bite ahubwo nuko bihuriranye nuko uje nsanga nyine amata byaye amavuta erega buri munsi simbizi sinzi ko nabivuga ariko nkunda ko ureba icyo ntekereza ugahita ugikora nari gukeneye kukubona yaba wahisuza ntanabivuze urumva rero ko tumaze kuba impamvu nsigaye niyumve nari kureba hafi yanjye cyangwa se nari gukumva ni gutyo nyine tugomba nimba nkutekereze nawe ntekereze uhita umenya icyo ugomba gukora ntanavuze cyane cyane wowe nanjye ndabikora ariko gusa ntabwo nari niteze ko uri bwongere kugaruka ariko nishimye kongera kukubona kabisa ndishimye kwandika andi aba ari umunsi udasanzwe buri gihe kukubona imbere yanjye mu maso yanjye ubu ari umunsi mushya mbese mu buzima bwanjye ya wowe si umeze gute ahandi ni makuru yawe ari mukumbuye rero ya nari nari gukumbuye cyane kabisa ku buryo utabyumva urumva ushaka kumubera se kandi wanshoboje ariko muri izi ukuntu mba nifuza guhora nguhobera buri munsi ariko sinzi ikibazo uba ufite nta n'ubura cyafitemo akantu ko kagutinyatinya wowe utinye gute se ndabizi se kandi manaje neza ukuza ukamereza bije gusa ntunanguyemo uba ubona ntabikeneye sorry baby reka nkuzanira akantu ko kunywa ahubwo nawe nabyibagiwe si byo waba wandangaje ugatuma nibagirwa no kukwakira banguke What?
James ahamagara na Scott. Inshuro zingana uko zose. James nicyo uri kumpisha. Yes. Nari narangije kuzitunganya nagira ngo nsinyire. Nagira ngo nsabe uruhushya ngira ngo ntabwo mwari mwabibonye nabishyize muri groupe ko nashaka uruhushya rw'iminsi itatu. Uruhushya rw'iminsi itatu? Warwaye? Yaba ari no kurwara nkamenya ko arwaye gusa nshaka uruhushya gusa rw'iminsi itatu. Ndumva ntameze neza. Kuva aho Kobe yaburiye ntabwo nyitekereza neza nshaka kugenda mu rugo basi mbanze nduhuke nshira ubwenge ku gihe kuko ntabwo ubu ngubu ndi gutekereza akazi kose ndi kukica sinzi ko ndi kubikora neza nk'uko byakagombye. Ndi kwicara hariya muri ofisi nkamera nk'igipankarite nkumva nta kintu na kimwe kiri kugenda pe. Nshaka uruhushya kugira ngo ngende mbanze nduhuke. Wenda muri iyo minsi itatu niyo naruhuka umwe iyindi ibiri nkafasha rico gushakisha nanone. Uruhushya rw'iminsi itatu ukora iminsi myinshi utari mu kazi niko ariko wenda ubwo harimo gushaka Kobe n'ubundi nibyo bitubaje inshinga umuvandimwe n'ubundi kandi umukozi mugenzi wanyu mukorana ndumva nanjye ntacyo bitwaye. Murakoze cyane. Ahubwo noneho reka nkorohereze ntufate iminsi itatu gusa ugende ufate iminsi itanu icyumweru cyose uzagaruke ku wa mbere. Nukuri murakoze cyane. Ariko umbwire uriya mukobwa bita Joana ari gukomeza gukora akazi we ari gukora. Yego ndamubwira. Kugira ngo akavaringi ataza kugira ikindi kibazo kiza kubamo. Murakoze cyane boss nukuri murakoze kuba mutwitaho mugatuma hanyuma rero ndakomeza nanjye ngende nkubaza amakuru uzamenye ujye uhita umbwira. Nta kibazo. Mumenye amakuru ya Kobe mumenye uko byagenze abo bantu nimumenye abaribo bakoze biriya ugahita umenyesha kugira ngo nanjye bafashe mu bindi bintu bitandukanye sibyo? Yego tuzakumenyesha nitugira icyo tumenye. Ujye uhita umpamagara sibyo? Yego. Sawa merci beaucoup. Tariya. Wibuke ubwire Joana
Ego reka mubwire. James ahamagara na Scott. Inshuro zingana uko zose. James nicyo uri kumpisha. Bitesi ego mize neza uri ahantu se hatuje tuvugana okay ikintu ushaka kubwira irimo navuye kuri parike noneho banyemereye ko twashyira twa utuntu dukurura amajwi bamenyemeye ko twadukoresha nyine ndashaka rero kumfasha ko washaka ubyo ki udutega mu modoka ya Scott yego ariko ukakorana ubwenge cyane ku buryo nta muntu wakubona cyangwa uzi ku buryo nawe ubwe atakubona Hoya ugomba kubikora uko byamera kose. Kuko na maze iminsi ndeba bino bintu kino kirego cya Peter nabonye ari sheni y'abantu benshi. Shaka rero ko bose bagendera rimwe nta n'umwe usigaye. Akesa yego nawe ugize andi makuru menya wawe cyangwa se oya ugize andi makuru menya wambwira wamenyesha gusa ubikora n'ubwenge ku byo nta muntu n'umwe wakubona akesa wakoze cyane kandi nta muntu wemerewe kubibwira